Imana, dukunde gusenga, Imana izaturinda. Data, imitima yose ikangukiye kuguhimbaza no kukuramya, imitima yose ikangukiye kuvuga ishimwe ryawe. Reka dufatanye muri iki gitondo tukuzamurira icyubahiro kuko ugikwiriye. Wabanye natwe mu minsi yose yashize. Uyu munsi ni umunsi umunezero kandi ni umunsi wiyongereye ku buzima bwacu. Ndakwinginze kugira ngo twemerere, Data, umwuka uri muri twewe aba ari umwuka wo gushima, imitima yose ihugukiye kugushima iki gitondo, unyemerere wumve amashimwe yayo. Warwanye intambara nyinshi, izo twamenye n'izo tutamenye. Waturwaniye intambara zose urazitsinda, kuko nta n'imwe wigeze utsindwa. Data, nyuma y'uko umennye amaraso, ukitanga, ukajya ku musaraba, Kirisito, ukatugira ubwoko tutari ubwoko, tugahinduka abana bawe, tugahinduka abo waremye kandi uturemeye imirimo myiza muri wowe, reka tugushimire kuko na nyuma yaho wakomeje kudutunga no kutubeshaho turi bazima. Iyo urambuye ikiganza kimwe, ibyaremwe byose urabihaza. Data, nta giciro twishyuye, nta kiguzi twatanze kugira ngo tubashe kuba turiho, nta giciro twishyuye kugira ngo tubashe kubona ibitubeshaho umunsi ku munsi. Data Nyiringabo, habwa icyubahiro kuko wabikoze. Data, uburinzi bwawe bwakomeje kuba kuri twe. Warinze imiryango myinshi kandi uyirindira urubyaro, ndetse ubarindira ababyeyi, ndetse ubarindira inshuti n'abavandimwe. Turagushimye ku bw'ibyo. Ababyeyi bari batwite barabyaye, kandi hari benshi nabo bari bakeneye abana, wabahaye abana, wubatse imiryango myinshi kuko hari abo wahuje, kuko ari umushinga wawe mwiza. Uyu munsi tukaba dufatanije amashimwe, icyubahiro kibe icyawe. Indwara nyinshi warazikijije, tubona gukira kwawe. Nyiringabo, uhabwe icyubahiro. Data Nyiringabo, nubwo hari benshi bakibabaye, hari benshi bagowe, hari benshi bari kubabazwa n'imibereho, hari benshi bari kubabazwa n'ubuzima, ariko ni wese w'imfubyi, abapfakazi, nibo babasha gukiza abababaye, kandi ababuze ibyiringiro bubaha ibyiringiro. Icyubahiro kibe icyawe kuko wemeye kugirira neza abo ngabo muri iki gitondo, uyu munsi wose nabo bakabona uburinzi buva kuri wowe. Igihugu cyacu, Data, ukomeze kutwagurira imbago kandi uduhere umugisha mu gihugu, kuko ni ijambo wavuze uti: "Nzabahera umugisha mu gihugu." Data Nyiringabo, reka rero dukomeze kumva uburinzi bwawe, uhere ku mukuru w'igihugu ukagera ku nzego zose z'ibanze, ubagwirize umunezero, ndetse ugere no muri rubanda bose. Data Nyiringabo, uyu munsi ubane natwe, uyu munsi utugire neza, uyu munsi tubona uburinzi buva kuri wowe. Ineza yawe ice mu maso ya buri muntu, ineza yawe ice mu maso y'umuntu wese muri iki gitondo, ineza yawe igaragare kuri buri umwe wese muri iki gitondo. Kandi Data Nyiringabo, utugwirize umunezero kuko ni wowe wenyine utanga amahoro. Imiryango uhe guhuza, abana uhe guhuza n'ababyeyi, kandi abashakanye uhe guhuza, ndetse abakorana mu kazi gatandukanye ubahe guhuza. Data Nyiringabo, uko buri umwe akwifuza ariko akubona kuri uyu munsi. Data, ari mu gihugu imbere, ari hanze y'igihugu, umuntu wese turasenganye kugira ngo ubwiza bwawe kuri urakoze kugize neza, kandi icyubahiro kibe cyawe uhereye ubu ukageza iteka ryose. Ni mu izina rya Yesu Kirisito byambaje, amen. Ikuzo Emi niwe muramukanye kuri mikoro. Munyemerere mbasuhuze, mbifuza igitondo cyiza no kugubwa neza. Ubuntu bw'Umwami wacu Kirisito bubane namwe.